umubyeyi yatanze ubutaka abuhitorera ati nshingiye ku bintu Imana yankoreye ubu butaka burahana bufite nimero y'iniyi mbuhaye itorero bubaye umutungo w'urusengero bakoma amashyi barabwakira ubutaka baranabukoresha noneho bukeye umubyeyi aza kugwa mu cyaha cyo gusambana babimenye baramutenga bamuca ku igaburo bamuca mu nama y'abakristo noneho umuntu w'umugabo aza kumwegera mu gato ariko uzi kuri igicucu bagutungira ubutaka baragutenze bari kubukiniramo ati bambura ubutaka bwawe umubyeyi ati se ko nawutanze mu ruhame ndaca mu yihe nzira hatumva nawe ndakugira inama bwira abana bawe bahaguruke bakuburanye kusesagura umutungo wase ushaka kwica ngo ubushishi abutega ibiryo nawe rero wagushaka yagutegera kuguhanurira ibihuye n'irari ryawe ubuze nguhanuriye imodoka nagenda nta bitanu mpaye mu mufuka mbwiza ukuri ati rwose byari nka saa yine saa tanu nari nanasinziriye atarambaza ati kuki abandi basengewe wowe ugasigara kuki utasigaye mu bantu basengerwa kandi nawe wagombaga gusengerwa umukobwa rero kubera yari yarangije kumubona hari abakobwa baba baratojwe kwiyubahisha kubaha Imana no kuyubahisha no kwiyubaha ubwabo ku buryo utapfa kumurambikaho ikiganza cyenye cy'umubeshya beshya ibintu nawe yari umukobwa kuze uri muri abo ngabo aramubwira atari kubundi ugira umugore cyangwa uri umusore ndaramusubiza ati umugore ndamufite atari ku buranga bw'abakobwa bo muri Kigali nakubwiye ko yavukaga iburasirazuba ati umugore ndamufite atari ku buranga bw'abakobwa bo muri Kigali ndi kubona butazatuma yongera kumbona iherezo ry'uwo muvuga butumwa rero niba ari umuvuga butumwa niba ari umupasiteri yaje koko kongera kubera koko umugore yamubuze burundu yaje gusaba umugore ko bakora divorce mu bwumvikane barumvikana bakora divorce umugabo ati sinshaka umugore umugore ati sinshaka umugabo bakora divorce ku bwumvikane bwabo ndashaka kukubwira ukuntu yacitse muri ako gace Yes, amahoro y'Imana kuri mwebwe mukomeje kuba natwe mu biganiro bitandukanye tubageza hano kuri Masha Entertainment mbaje kubasuhuza ndetse mbifuriza kugira ibihe byiza ndetse no kugira icyumweru cyiza aho uherereye hose kansuze abantu bari mu Rwanda nsuze abantu bari hanze y'u Rwanda bonera kugira mbabwire ngo mukomeze musenge cyane kubera ko tuba turi mu bihe bitoroshye tukomeze dusenga cyane twiragize Imana kubera ko niyo ibikidutije umwuka ndetse n'imbaraga zo kuba tukiriho kandi koko birakwiye tubaye ikaze mu biganiro byacu ngiye nitwa Muhire Jason yimukoje kujya mubana nayo mu biganiro hano aho turi kumwe n'umutumirwa wacu uyu munsi ntagakiri mushyashya munsi yabaye umusango reka twongeye tumwakiraho neza amahoro y'Imana abane namwe twese hamwe amakuru y'iminsi amakuru ni meza ndahumeka nta kibazo mfite mu mubiri makuru ni meza kavura katangiye no kugwa gake gake imirimo yatangiye muraturusha iki wanyuheza iki turi mu guhinga turimo gutegura sezo nta kintu twejeje twatangiye sezo nyine y'umuhindo muri iyi minsi ariko ikintu cyitwa ibirayi nabyo ngo byahenze noneho iteka nyine mu kwezi kwa munani no kwa cyenda birahenda ndetse no kwa cumi sukujya kugura ibira bakumva ari kujya baguca hafi igihumbi ahantu biba bibonekanye n'abari mu bishanga gusa ariko ubu nko gutera nko mu ntangiriro z'ukwezi kwa 11 gutyo bizaba byatangiye kuboneka kuko ubu twatangiye deja no gutera ndashaka kugira ngo twitangire ikiganiro cyacu ejo bundi twagira ikiganiro cyiza aho twagarutse ku nsanganyamatsiko zitandukanye aho twavugaga kubijyanye n'idini rya n'ibijyanye n'amadini
uko yafunzwe twaje no kuvuga kubijyanye n'abapasire bo muri iminsi uburyo basigaye bashakishiriza amaronko mwivuga butumwa kandi ibintu bidakwiriye cyo kiganiro cyari kiza n'abantu bagiye bashyiraho commentaire bagiye bagaruka bavuga yuko wavuze ukuri ndetse ko habaye hari nk'abantu bameze nkawe barenze batatu cyangwa batanu hari ibintu ushobora kuba byakosoka byinshi we kugiti cya kiganiro nyuma yaho cyangwa se nyuma yaho tumaze kugikorera wa mbese ni iyi feedback yacu wabonye cyangwa se ni amakuru wakiriye nyuma nayahe ah ngewe rero amakuru nakiriye nyuma ntago ari meza ah kiriya kiganiro cyankozeho kabisa kiriya kiganiro cyankozeho cyane insanganyamatsiko yacyo yego hari insanganyamatsiko yacyo yavugaga kuri uriya mupasiteri wavugaga warondoraga ibyaha karondora ngo abakobwa baciye imyeyo kiriya kintu cyangizeho ingaruka nyinshi basa abantu benshi banzi bati uri umusazi se bamwe banyise umusazi abandi banyita umuntu usebanya bati koko gutinyuka guhangara abakozi b'Imana basizwa amavuta y'ubutore ukabasebya bigeze hariya ukwiriye kwihana ibintu nk'ibyo ngibyo rero mu byukuri njyewe ikintu nabonye cyangwa ikintu nababwiye nabwira n'undi wese tujye dufata ikinyarwanda tukivuga ikinyarwanda uko kiri ijambo gusebanya ni ukuvuga umuntu ibintu atakoze yego ubu nkavuga ni muhire namusanze ku muryango w'akabari yasinze yinyariye aya ni cyagiranwa n'amategeko niyo ushebeje umuntu nye bikagaragara ko wamusebeje icyo cyakinahanwa n'amategeko ariko kuvugisha ukuri kandi ukuri kugamije kugira aburengera cyangwa kugira ibyo uhindura noneho kwa kuri kukitwa gusebanya njyewe ntago numva ko ari ugusebanya hano umuntu ari kuwigeza unavuga ngo muvuge n'izina rye we nibyo nashaka kukubwira we wateye inkuru yabaye iyo nawe ugize ute nawe ugize uwo wibasira iyo nkuru rero nyemereye nayikuramburira neza yego cyangwa nabavuga bati no gusebanya nkayibaramburira neza bakumva inyungu nari mfite cyangwa inyungu za societe yose mu kumenya iyo nkuru yego no kuvuga ngo uwo mugabo navuze avuka ndavuga intara yonyine ntago ndi buvuga amazina yego avuka mu ntara y'iburasirazuba ahantu bitaga mbere hitaga bihitwaga muri kibungo ubu ni burasirazuba niho avuka niho iwabo ariko akagira ibintu by'imyuka by'impano byo kurondora akamenya ibyawe byose ubu nibyo wasize mu rugo akaba yabikubwira kandi izo mpano zikunda kugusha abantu cyane abanyarwanda kenshi umuntu babonye mwiyo mpano cyane cyane abantu b'indushyi n'abanyamibabaro niki babifata bamufata nk'Imana baramukurikira icyababwiye cyose baragikora yego mbo uwo mugabo rero kubw'izo mpano agenda fona madina ahantu mu turere twinshi tw'u Rwanda dutandukanye noneho ya imbuto ze zamara kugaragara bamara kubona ko wa muntu atari mu mwuka w'Imana bakamwigumuraho ntabona abantu yabura abantu kuko bamaze kumumenya akimuka akajya ahandi ni ukuvuga ngo agenda yagendaga hirya ubu ari muri gereza yagendaga hirya no hino mu nshe zitandukanye z'u Rwanda aho bamaze kumumenya akimuka akajya ahandi iriya nkuru rero aho yabereye nyirizina mbese ubwo yarabwirizaga yakuri ibyo bintu ejo bamara kumutahura akimuka akajya ahandi yashingaga itorero ubu wenda ashinze itorero ku muhima bakamuyoboka ari benshi kubw'izo mpano ariko bamara kubona bamara kubona ko wa muntu nta mwuka w'Imana uri muri we anakora n'ibyaha bitandukanye ari inkozi y'ibibwo mu magambo make bakamwigumuraho urugero nko kuvuga ngo mushyireho amaturo ariko ntihagire uturi igiceri gisakuriza Imana Imana ntabwo ufite amatwi y'umubiri ngo ibiceri birayisakuriza ese ni uwo mama ahubwo izo ni inyungu ze kugira ngo udatu umuri wese yishake minote amaturo abe menshi ariko soko ibiceri bisakuriza Imana urwo ni urugero ntanze nuko rero yarakoze nyine ava hajya hariya aho rero inkuru yabereye nyirizina nana kujyana nkaha kwereka nabo bantu nkabakwereka n'abari abakristo be nkabakwereka bakaba baguha n'ibisobanuro birenze ibyo njyewe naba ntanga ubu ngubu
kandi nukuganira dufashanya ako nge nzagusura umunsi umwe nge nzaza uzansure nta kibazo rwose ndasurwa nta kibazo mbo noneho rero aho hantu byabereye nyirizina umukobwa yaje gusenga ariko umukobwa yari afite ikibazo cy'uburwayi yashakaga ko bamusengera kugira ngo akire ariko yarihanye yari asanzwe yarihanye noneho uwo mukobwa yari mwiza akimukubita amaso ahita akinjira mu rusengero ahita avuga ngo uyu mukobwa winjiye ngo imana imuha imana irambwiye ngo imuha umurimo wo kuba protocole mu rusengero urumva iyo umuntu agushaka aguha imirimo akakwiyegereza mba umukobwa we yahise agira ikibazo kuko twaraganiriye aratekereza ati ko nari naje ku kibazo cy'uburwayi mfite ngo bansengere uyu akaba atangiye kungabira imirimo nazanywe hano no gushaka imirimo nazanywe hano no gushaka imirimo ko ariko yabitekereje mu mutima yego mbo ibyo birarangira kurondora birarangira kubwiriza birarangira noneho aravuga ati ngiye gusengera abantu bari abantu ukuntu bakora abasambanye mwihane bakihana abajura mwihane ntabwo ibyaha byashizemo abanyeshya ari mwihane ararondoza arangije ati abakobwa bacimye yo namwe mwihane wa wundi icyo nicyo cyankuzeho ariko nongeye kugisubiramo noneho wa wundi wa mukobwa nawe arahaguruka asengera bihana arangije aravuga ati ariko abantu baciye yo baraza gusengerwa by'umwihariko amateraniro arangiye kwa kundi bakubwira ngo amateraniro arangiye wowe usigare na usigare na usigare mbese ubwo yagiye abakoze imitwe y'intoki harya rero niho bakura amafaranga menshi kuko iyo usengewe by'umwihariko ayo ufite yose urayatanga ariko kuko umukobwa yari yarangije kumubona iteraniro ryararangiye we ntiyata waritahira ntiyasigara mu basigara abaza nimero ya telefone ye barayimuha aza kumuhamagara nijoro umukobwa arambwiye ati rwose yampamagaye mu gicuku ati rwose byari nka saa yine saa tanu nari nanasinziriye atarambaza ati kuki abandi basengewe wowe ugasigara kuki utasigaye mu bantu basengerwa kandi nawe wagombaga gusengerwa umukobwa rero kubera yari yarangije kumubona hari abakobwa baba baratojwe kwiyubahisha kubaha imana no kuyubahisha no kwiyubaha ubwabo ku buryo utapfa kumurambikaho ikiganza cyenye cy'umubeshya beshya ibintu nawe yari umukobwa kuze uri muri abo ngabo aramubwira atari kubundi ugira umugore cyangwa uri umusore ndaramusubiza ati umugore ndamufite atari ku buranga bw'abakobwa bo muri Kigali nakubwiye ko yavukaga iburasirazuba ati umugore ndamufite atari ku buranga bw'abakobwa bo muri Kigali ndi kubona butazatuma yongera kumbona umukobwa rero aba yamurangije wese ahita kupa telefone ntiyongera no kumuhamagara ntiyongera no kuvugana nawe inkuru ye n'uwo mukobwa irangira gutyo iherezo ry'uwo muvuga butumwa rero niba ari umuvuga butumwa niba ari umupasiteri yaje koko kongera kubera koko umugore yamubuze burundu yaje gusaba umugore ko bakora divorce mu bwumvikane barumvikana bakora divorce umugabo ati sinshaka umugore umugore ati sinshaka umugabo bakora divorce ku bwumvikane bwabo ndashaka kukubwira ukuntu yacitse muri ako gace bakora divorce ku bwumvikane umwe muturanye muri ako gace n'ubundi cyangwa yarakihanze ako gace yakoreragamo niko nkubwira ntago ndi bukavuge yego noneho yagiye burasirazuba yumvikana n'umugore we bakora divorce ku bwumvikane bamaze gukora divorce ku bwumvikane akundana n'umukobwa nanone wo muri Kigali kwa kundi yavuze ati uburanga bw'abakobwa bo muri Kigali ntibuzatuma mbona akundana n'undi mukobwa wo muri Kigali kandi uwo mukobwa yemera gusezerana nawe kuko yari yarakoze amasezerano y'ubutane n'umugore we wa mbere ashatse gusezerana nawe mu itorero abanyetorero baramubwira bati ntabwo bishoboka amategeko cyangwa se amabwiriza n'amahame agenga itorero ntabwo yemerera umuntu kwambika impeta umukobwa hari undi mugore yambitse impeta kandi uwo mugore akaba atarapfa kuko iriya mpeta ivuze ngo tuzabana kugeza urupfu ruje rukadutandukanya cyangwa yese agarutse kujyana itorero rye ryera bati rero niba leta yarabatandukanyije ariko twebwe nk'itorero turabona ko uwo mugore wawe aracyariho kandi wamwambitse impeta kandi iyo mpeta imukuboheraho kugeza Yesu agaruka n'urudashira koko n'urudashira icyo nyine kijya kiba ikibazo hagati y'amadini na leta iyo leta ibatandukanye iyo inkiko zibahaye divorce wemerewe gushaka ariko ntago itorero rikwemera gusezerana n'umuntu kandi wabundakiriwe
Abakristo bamwigumuraho neza baravuga ati uri umusambanyi rwose bigaragara bigaragara umuntu utandukana n'umugore ugashaka kurongora undi kandi wa mugore akiriho ni muri ubwo buryo rero yavuye muri ako gace aho ngaho aragenda ariko amakuru ye hari abajya bayamenya urumva wabanye n'umuntu ntajye berwa imibereho ye hari ahandi hantu yafonze itorero nk'uko nguko nyuma yaje gusambanya umwana muto utageje ku myaka y'ubukure amutera n'inda agerageza no kuyikuramo yakatiwe n'inkiko ubarafunze rero ikintu nashatse kuvuga nuko mu byukuri rwose ntabwo ibari ugusebanya ibisu gusebanya kuko no gutanga amakuru kugira ngo abantu babashe kurushaho kugira ubundi bwirinzi kugira amakenga cyane cyane kubijyanye n'ibi bintu byo gusengera abantu kubarambikaho ibiganza kubarondora kuvuga ngo waravumwe tanga inkufi ufite mu kiraro wivumuze ese umuntu nasohora inka mu kiraro akayiguha ni wowe uri bumuvumure se bimeze gute ibi rero nabitangiye kugira ngo abantu barusheho kugira ubwirinzi mu buryo bufatika ariko wendo wabakeneye andi makuru aho kunyoherereza ama message yo kuntesha umutwe byinshi byinshi wabakeneye andi makuru nkamuha nimero ya telefone yange ndayibasigira akaba yamamagara akamvugisha wenda yabakeneye nibirenzewe ibyo yifuza byose nkamwereka uburyo yabibona cyangwa yarushaho ku icyo yakenera cyose kuri ayo makuru ariko ntibyitwe gusebanya kubera yuko cyokora wenda navuga ngo nukuzimura ariko umuryango utazimuye urazima ibi rero tivuvugira kugira ngo bibere akabarore abandi bantu ntago tubivugira gusebanya kandi ibintu byabayeho ntago bari iyo umuntu akuvuze kukuvuga ukuri ntago ari ukugusebya cyokora habayeho kukuvuga mu mazina yawe wenda byaba ari ukukwandagaza cyangwa nk'umuryango wawe bakavuga bati umuntu wacu kame mu kumuvuga mu mazina ibintu nk'ibyo niyo mpamva amazina wenda umuntu atayavuga ariko ibyo wakoze byo kubivuga numva njye watari ugusebanya nuko ngoko mbyumva ase nukubera iki muri iyi minsi usaga usanga insengero ziyari cyangwa se insengero nubwo uyu munsi ndasiza izisanga zagiye zifungwa zimwe zimwe zitujuje bya ibisabwa cyangwa se umukobwa akamukanyisha nk'imbimwa aho zuvuga byo kumuhereza inshingano mu rusengero kandi ugasanga harabaza kubikora kugira ngo wende uwo mugisha wenda azawubone akavuga ngo umugisha wawe uzawubonera muri iri torero ibyo bintu bikunda kubaho biterwa n'iki biriya bintu biriya njyewe ntabwo mbikora ariko umuntu ubikora aba bifite mwinyo akumva ko umugisha wawe atazavana wenda ngo usange mu rusengero wenda rw'iremera cyangwa se wenda rw'inyamagabe bakavuga ngo umugisha wawe uri hano umuntu wese reka nkubwire umuntu wese akunda abantu baza bamugana yego nawe ugize amahirwe umuntu akazi wawe wamubwira ko ibisubizo bye biri hano none se wamubwira yuko biri nyarutarama ngo ajye nyarutarama woya wakwifuza kwahama hano umuntu wese akunda abaza bamugana nta muntu ukunda yuko abantu bamuvaho niyo mpamvu rero bazakubwira yuko ibyiza byawe byose amasezerano yawe yose azasohorera hangaha kubera yuko ndi kubikubwira kuko hangaha ari iwanjye ntago nifuza ko wamvaho umuntu wese akunda bamugana nuko nguko ibintu bimeze none kuki bakobwa bakenshi bakunda kwemezwa yuko bababwiye yuko bazabonera abagabo cyangwa se bagomba gukora ubukwe nuko bukwe kame muko na urumva ushaka kwica ngo ubushishi abutega ibiryo nawe rero wagushaka yagutegera kuguhanurira ibihuye n'irari ryawe ubuze ngo hanuriye imodoka nagenda nta bitanu mpaye mu mufuka mbwiza ukuri nkubwiye ni imodoka iraje ngiye ndayireba gutya na gutya ubu koko nagenda nta bitanu mpaye mbwiza ukuri nkuhanuriye imodoka warangije kwemera mbwira kuta nibura bitanu ntabyo wamakoko ese umuntu wambwiye ati gute umuntu niba koko muri abapfa bafana bibiri ati nabivuga ati umuntu ni gute aguhanurira kujya kubona imodoka nawe ubwo yagitega moto ngaho dore naje na moto ariko ati nje aje na moto ukwezi amezi atari kuri kuguhanurira imodoka ati ibyo bintu mwe mwamwumva nta kintu mubyumvamo nyine nicyo nakubwiye ngo icyo mbona ukwiriye cyangwa icyo mbona ukunda cyaguhesha ishema cyaguhesha agaciro nicyo nguhanurira kugira ngo ndyo twawe niba uri umushomeri ndaguhanurira akazi none se ni ntaguhanurira akazi uri umushomeri ndaguhanurira iki
ariko abaho no kugira ngo imitima y'abantu nyine batayikomeretsa muraka kugura ikintu nyine ubwo niyo kizabaho nyine mu myaka 10 ubwo kizayihuza yitwa ati yarakimanuriye ariko mwikubitira nyibikubwira hari cyo nange ngukuraho yego eh hari naho bakubwira ngo niba wize hita utanga ituro ryishimye hari naho nabonye umuntu ahanura ngo ibi nibisohora dore uri umushoferi watwaraga iyabandi ariko Imana iguhaye yawe ibi nibisohora uzatanga iki uti nzatanga umushahara wanjye wa mezi atatu hari abantu babwira ibintu akemera gutanga umushahara we wa mezi atatu kandi koko byasohora wa mushahara akabutanga ubuse nakubwira ngo uzabona umugore ubundi so zaputa rongoye ariko uti nibisohora nzaguha iki hari ibintu biba bigomba kukuba ejo bundi Kenisi yo kuri TV1 hari ikiganiro yakoze yari kuvuga ku rusengero rumwe ruherereye Zaremera nabwo nashaka kuvuga ari kuvuga ati ni gute urusengero nkuru rufite abayoboke bangana gutya musigaye mugira gutya mugasanga murimo mu gusaba amafaranga y'umusarani ati no kwihagarika mu rusengero nkuru rukomeye rufite izina ringana gutya ni ngombwa kugira ngo umuntu atange kiriya giciri cyangwa se ari amafaranga kugira ngo yihagarike cyangwa se arebe uko yigenza mu bundi buryo ngo ibyo bintu ubibona gute ese usibye wenda muri Kigali ubundi hari ibintu hari ibintu rusengero rugomba kuba rwujuje kugira ngo rwitwe urusengero ahantu hose hagendwa ahantu hose hasu ubundi urusengero n'urugo kuri banke ku rusengero ku murenge ugiye gusaba service hari ahantu hatari tuwarete none siracuruzwa kuki ku rusengero bo bacuruza oya nigeze kumva ngo nyine ngo hantu ngo habajyamo ngo abantu benshi oya nama commentary abantu basanga ngo abantu bazikora nabo ngo abantu bakeneye kuyabishyurwa n'urusengero urumva ati rera atamaza ajyamo naye aragurwa ati kandi urusengero rwo urumva ko niyo ricyo gukoresha amazi mu buryo bumwe akaza bune yandaza yakoreshwa ku minsi yose yo no atumva ko ni bije ndende ati rereka abaturage bajye bishyura tubone kuzishyura ya amazi no kwishyura wa mukozi wo gukoramo amasoko ibyo bintu birakwiriye koko niba bakira abahisi n'abagenzi ibyo muri Kigali ni danje niba bakira ari ikibazo mu rusengero se umuhisi anyuze ariko akifashisha ubwo bwiherero bwanyu nti muwa mumufashije ubwo nyine kabisa byo nta ibyo nta kintu ntago numva ukuntu umuntu yagurisha inzu tuwarete ukuntu yagurishwa ntago byumvikana ariko nyine ubwo tuwarete bayihinduye business nta gitangaza kirimo oya nibyo rwose kiko kimwe nuko mu byaro ziriya nsengero zishobora kuba zifite tanka ifata amazi noneho kandi amazi nayimvura akazajya mu rusengero barakizeho tanka bakayagurisha ubwo nyine baba babihinduye business ariko kuri ndi ruhande nanone ibyo wenda bino byo gufunga isengero ndabitaraza cyane cyane ko zineza ko bagiye banashyira mu mategeko n'amabwiriza agomba kugenga bari abantu bafite zira business cyangwa se zira nsengero banabategekamo n'utwo tuntu nyine abantu babazi neza ko abantu badukoresha abantu bakenera kuko ntabwo wambwira ngo ufite urusengero uraturisha nibura kane ku munsi ngo uzambwire ko nta bwiherero bwiza ugira rwahita runafungwa ariko none uzambwiye ko nta parking nziza ufite none niba urugize ugiye kurucuruza ubwo bazacuruza na parking bacuruze n'ibiki urumva nyine ariko se wundi parking uramutse uyigize ariko ukano umutekano ukabuhari wenda umuntu wenda akishyura iryo jana cyangwa se ayo 200 ariko se biragoye kuba uzasanga mu kanya n'imodoka yawe wisize uyisange mu kanya retroviseur ivuyeho ibyo nabyo ni ikibazo ubwo urumva habayeho kwishyuza parikingi habaho urumva niba tuwarete bazishyuza kubera zikenera amazi zikenera isuku zigakenera uzisukura nyine ubwo urumva na parikingi nayo izagira umurinzi ntago wakwishyura parikingi y'umuntu yakwishyuza abayisingiye umutekano w'ibyawe w'imodoka yawe kugeza kubera ko ubwo urumva ko uramutse ayo mafaranga ugomba kwishyura nimodoka yawe ugomba gukorerwa ikibazo uzabyirengera kuko nishyuye ndumva ari uko bimeze niba ari ubwo bwiherero ariko uzi kuba wakubwira umuntu mukuru reba nk'imyaka urimo nawe ku giti cyawe ukajya mu bwiherero ugasanga hari ukuntu njya mbona babufata nabi ugasanga nawe ubwawe ntiwahinjiramo ubu babaye ntabwo wanatuza wicaye mu rusengero
ukora iyo suku rero ubwo ukora iyo suku ubwo arahembwa niyo mpamvu ugomba kujyamo wishyuye yego nge niko mbyumva anje murumva rwose byakagenze gutyo niba arizo sengero wenda zishowe cyangwa se zifite ubwo bwishyu bashyira abantu bakajya baza ariko utagombera kugira ngo mukanya nusohoka niba yunywe cyaye mu gitondo saa 2 usohoke ijana riri kuvuyemo mukanya saa 3 n'igice ijana riri kuvuyemo mukanya saa 4 n'igice kadabizi ko nisengero z'iyi minsi nazo hari gihe none zanabaye na business wa mugani wabo aho usanga n'amasaha bakigira yo gusoreza itorero cyangwa se kurangiza gusenga ariko sinzi hari wasanga kugurisha business cyangwa kugurisha iyo nani kuba umuntu yagurisha tuwarete cyangwa kuba wagurisha parikingi wakwishyuza parikingi ibintu nk'ibyo wasanga bikorwa ku bandi bantu batari abanyetorero kuko hari abanyetorero umukristo wemewe n'itorero utari umushyitsi utari iki wasanga bo izo serivisi bazihererwa ubuntu noneho wowe waturutse kure kubera ko nta kintu washyize mu birashoboka birashoboka weho waje uyu munsi cyangwa ufite ibindi bikugenza kubera ko nta kintu wigeze ushyiramo kugira ngo iyo mirimo ikorwe wowe ukishyura nge niko mbitekereza ntaho ndabibona n'ubu mbyumvishe ariko nuko mbitekereza kuko se nge sinamva ukuntu naba naratanze amafaranga yo gutegura parikingi ngo ninza n'imodoka yanjye mu nyishyuze kandi narishyuye ntago nakwishyura tuwareta ari nge wayicukuye ari nge wagize gute wenda nuwo mukozi ukora mwisuka imbwa n'amaturo ninjiza wasanga bikorwa ku bandi bantu batari abanyetorero nge niko mbiketse ubwo nange rero nange mbyumvishe mu bundi buryo hari ukuntu najyaga numva ngo mu itorero rimwe ngo umuntu ngo bamuciye cyangwa se wenda ngo bamuvanye muri iryo torero ubwo numva yuko uwo muntu aba yarakuriye muri iryo torero nawe akagira ibikorwa nk'ibyo nyine byo gutanga amafaranga se cyangwa se byo kubakisha runaka ibintu runaka nyine mu rusengero bajya bamucaga ahita avuga ati rongewe itariki nini natanze aya mafaranga mugomba kuyama cyangwa se mumene inyungu yayo kubera ko aya mafaranga byagukunda yagize ute yabyaye umusaruro ako kantu hari ahantu kabaye umubyeyi yatanze ubutaka abuhitorera ati nshingiye ku bintu Imana yankoreye ubu butaka buri ahanaha bufite nimero iyi n'iyi mbuhaye itorero bubaye umutungo w'urusengero bakoma amashyi barabwakira ubutaka baranabukoresha noneho bukeye umubyeyi aza kugwa mu cyaha cyo gusambana babimenye baramutenga bamuca ku igaburo bamuca mu nama y'abakristo noneho umuntu w'umugabo aza kumwegera amubwira ati ariko uzi kuri igicucu bagutungira ubutaka baragutenze bari kubukiniramo ati bambura ubutaka bwawe umubyeyi ati se ko nabutanze mu ruhame ndaca mu yihe nzira hatumva nawe ndakugira inama bwira abana bawe bahaguruke bakuburanye kusesagura umutungo wase yari umupfakazi sibyo ati mama tanga bino bintu atutubwira bwira abana bawe bahaguruke bakuburanye kusesagura umutungo wase abana bahise barega nyina icyaha cyo gusesagura umutungo nyina aratsindwa ariko urumva nakagambane itorero risubiza ubutaka none se urumva nyine batarishubije ibyo nyine ubwo rero iminsi tugezemo n'umuntu nanatanga impano bajye babanza barebe neza kuko ushobora gutanga impano abana bawe bakabyanga cyangwa ukayitanga wabyumvikanyeho n'abana aho kuko nta masezerano yanditse ahari wa mugani bagutenga ntibagutenge ngo bagutungane ibya ukabibamburada ibyo bimeze nka kumwikera umuntu ajyaga yishima agahita agabira umuntu ubutaka nyuma bwa butaka yagabye ahantu niba wenda nk'imyaka 10 ishize bakabona wa muntu kumuheza miliyoni nka 20 cyangwa se nka 50 agahita avuga ati na bwo bwa butaka rwose ntari nasinze nisubiyeho ati nisubiyeho n'ibintu byagiye bibaho cyane n'ibintu by'amatorero buriya rero bishobora kuzarangira ari kuri yabigenze umuntu akaza akavuga ati rusenge ariko ngiye narutanze ati murubizi ati ikoraniro ryari ryateranye hano ahako ngewe buriya ndi nk'umuntu yuko ubundi imirimo y'umuntu iyo umuntu yamaze kuva mu buntu bw'Imana ngo iyo umukiranutsi aguye akabukora ibyo gukiranuka ibyo gukiranirwa iyo umukiranutsi asubiye inyuma agakora ibyo gukiranirwa ngo muri ya mirimo ye yose myiza yakoze ngo nta n'umwe wibukwa
ubundi mureze kera nta numwe wibuka yego ubwo rero niba imirimo yange itazibukwa wa muga nibishobotse umenye ibyo naguta na uguhaye nabikuburanya sinzi iminsi se ko sigeye mbona no banagutegeka no kugaragaza amafaranga icyo agiye gukora niba ari 10 cyangwa 20 wemeye batabwa tugaragaze n'impamvu yabyo impamvu yayo gute wenda tuvuge ngo niba amafaranga utanze wenda niba arazagurirwa mu mituweli wenda abaturage wenda batanu urugero utange n'impamvu yayo byumvikana ngo niba ari sheke niba ari iki ugiye gutanga kugyango jewe utazisubira sigaye mbona ari nabantu uteri baba bari hafi amaye mugahita mukora mitasiyo ariko nicyo kizima ariko nicyo kizima none nicyo kizima kubera yuko abantu bajya bagwa kubera ko umuntu ashaka kugira ngo wenda uramufatira cyanse bigenze gute bakaza ugize ute ubishize bavuga ati ibi bintu uvuze ko kubihagazeho ahita tegura amasezerano ariko nanone ikindi kintu nabonye iyo ufite amafaranga hari ibintu winjiza mu itorero kugira ngo bazajye kugutenga biragoye niyo bagutenze rwose ntibipfa gushoboka nago bipfa gushoboka baribaza se turamuhiraye none umuntu yakoze ibi uyu munsi tumukeneye hibi nakose ubufitaho none se niba dufite inyubako ukabuza atanga imifuka 20 ya sima ugira ngo wakubita umuntu rushye tureba ubwo ndeba nzi ko mfite inyubako nzagukuramo imifuka 20 ya sima usibye kukuganiriza no kuguhendahenda gutya ariko ntago kuzamura ibiganza ngo kanaka turamuci ati reka ati ntago yamukubise ati ati twabonye amukoramo ati yamukoze mu matama nuko nyine nuko nguko tini yamukubise ati do ati gutya ati zuba kandi umuntu yababaye ati rero ntago aturushye ati reka nkwereka ati yageze gutya gusukura mukubise koko nukuri ntago yamukubise cyangwa ati kamere puni kamere nyine abadayimoni bari basheze ariko mwene data turamubabariye ibintu nk'ibyo ati mwene data rwose ihangana z'iki ntago ariko byari bisanzwe ati ntago ariko yarasanzwe busanzwe yari umuntu mwiza nuko nyine n'ese ubwo niba bashoje inuza nyine ubwo ikibazo kiba bagisoje da ubwo nuko nyine biba birangiye tugana ku musozi w'ikiganiro cyacu niki wabwira abantu batandukanye bagiye bakwibasira cyangwa se bagiye bagufata mu bundi buryo cyose bakakwambika na indi sura itari nziza bavuga yuko ibyo wavuze ushobora kuba nawe ufite inyungu runaka kandi warakiburaga abantu njyewe ikintu nababwira ni kimwe njyewe wenda nubwo mba ndahangaha ntanga ubutumwa butandukanye ukuntu njyewe nifitiye channel yanjye ya YouTube kandi iriho ibihangano byinshi bitandukanye hariho indirimbo zivuga ubutumwa butandukanye uburenganzira bw'umwana imibanire y'abantu n'abandi gutyo hariho indirimbo nziza hariho ibibwiriza byiza hariho ibiganiro byinshi ntanga kandi byiza rero iyo abantu bayisura bakareba kamemu ibintu nkora cyangwa ibintu mvuga niba ari ugusebanya cyangwa niba ari ugusenya nimero yanjye urayifite bakampamagara akambwira ati aha naha watannye cyangwa aha naha komerezaho buriya ni nacyo tuba dushaka nk'ubu urugero njyewe nshobora kuguha urugero hari indirimbo nakoze mu minsi yashize ivuga ku burenganzira bw'umwana hari igitero cyayo kivuga ngo umwana mu mutoze gukunda igihugu gukunda umurimo isuku ayigira umuco noneho umuntu umwe aza kubona iyo ndirimbo arampamagara kuri telefone arambwira ati rero iriya ndirimbo ni nziza ikoze neza message ni nziza atari ko hari ahantu watangiye uvuga ngo mu mutoze gukunda igihugu gukunda umurimo kwihesha agaciro isuku ayigira umuco wakabaye wabanje mbere na mbere mu mutoze gukunda isuku ati kuko umwana ukiri mutoya icyambere atozwa n'isuku kugira ngo kuruta ko atozwa gukunda igihugu urumva uwo nguwo yarankebuye arambwira ati aha ngaho uba waragenje gutya ubundi ni nacyo tuba dushaka mba nshaka umbwire ibi ngibi wakoze aha sawa aha wahindura gutya ibintu nk'ibyo ngibyo urumva uwo yangiriye umumaro ariko nyuma nanjye turaganira kuko byari kuri telefone turaganira turungurana ndamubwira nti rero ubundi gutoza umwana ingamba ya mbere ingamba y'ibirezi itozwa guhera ku myaka 0 ikintu
atozwa bwa mbere ni ugukunda igihugu kubera yuko umwana zero umutoza kwakunda umuterura kwakunda umuhibere ndaguha ibere ukamutamika ibera wenda umubwira uti ndagutamika u Rwanda ndagutamika ugotomera amashereka ugotomera indangagaciro zikwiriye umunyarwanda ugotomera gukunda igihugu ibintu nk'ibyo noneho kubera umwana uko agenda akura bya bintu umutoza bya buri munsi kwa kundi umuterura umaze kumwuhagira umushyira hejuru uti kurugejuru kuri gishuri kuri gitorera ibintu nk'ibyo akabikurana noneho yagera hahantu amenya kuvuga akaba yakubaza ati ariko ubundi mama indangagaciro ni iki kirazira ni iki kubera iki gukunda igihugu ni iki kubera ari byo bintu uhoza mu kanwa kawe umutonga umutongera yamara gukura akaba ari byo agira amatsiko yo gusobanukirwa urugero nk'ubu hari umumama wakundaga guhoresha umwana we telefone umwana yari akamubwira ati akira telefone irebere imiziki yakundaga indirimbo ya King James yitwa parapara noneho umwana w'ukiyabaza nyina ati ariko mama parapara ni iki kuko iyo ndirimbo yarayikundaga ati yumvira umuziki irebere umwana agira ikibazo parapara ni iki nyina nawe yabura igisobanuro kubera ko yamutoje ibintu nawe atazi ibyari ntago azi parapara icyo bisobanuye ariko niba umutoza umutongera kirazira indangagaciro nyina azakura kubaza ati indangagaciro ni iki kirazira ni iki uheraho ngaho umutoza kugira gute gukunda igihugu urumva uwo hari icyo yanyunguye ariko nanjye hari icyo namwunguye njyewe nibyo mba nshaka naho kumbwira ngo wase ese niba abantu message yangezeho ngo hari abantu babiri bangaye nguragawa n'abantu babiri se niba abantu babiri barangaye abancimye ni bangaye nabo nkeneye kubamenya eva kambwira twagushimye kubwibi nibi twagushimye kubwibi nibi ibyo nkabikomeza uwabinenze nawe akambwira ati twakunenze iri jambo hanaha watanye watanye gutya na gutya nkagira ukuntu nikosora ariko message guhererekanya message yakoze ibi mugahererekanya mwese munenga abashima se niba hanenze babiri abashima baranganije nuko nguko nyine nicyo nababwira bagerageze no kunsura no kunganiriza bambwira icyo nkwiriye gukora niki aho natanye ni hehe aho ndi mu murongo ni hehe nanjye menye uko nkwiriye kwitwara nawe menye uruhandu herere menye uko nkwiriye kwitwara menye ibyo nkwiriye guhindura menye ibyo nkwiriye kureka nabyo birashoboka ntabwo niyemera hari ibyo nareka ariko bivuye kuki kukunganiriza wowe ubwawe ukanganiriza ariko wijya kuntaranga niba natanye aho wankebuye wereka abantu bose ko natanye kame munago ari ikintu cyiza nta ntago bikwiriye byo byose buri umuntu yafashe iminota irenga 20 cyangwa 30 uvuga ku kintu ba byose ibyo wavuze ibaza umuntu byose abiteshera gaciro ngo ntacyo wavuze ubu bintu navuze byose kuko nta kintu kizima nta kintu wumvishemo ariko birashoboka ko harimo wenda n'ikidakwiriye mpamagara umbwira uti aha naha gutya ntago wakagombye kuvuga gutya mwene data nk'umuntu nkawe rwose uzi ubwenge ntibyari bikwiriye ariko nanone uwo nambwira uti aha ngaha hakomereza cyangwa wongeraho ibingibi ndumva ari ibyo reka nkushimire buriya ubwo baganije buriya benshi buriya bagiye kongera gusobanura icyo cyangwa se bajye bafata n'umwanya rega barebe n'ikiganiro cyose aho kugira ngo ufate ka kantu gato k'amasegonda 5 kandi ikiganiro gifite iminota 50 wumva ko ntabwo bumvishe mesaje y'ibintu umuntu abashatse kumva mesaje neza fata umwanya urambuye wumve ikiganiro ugitangire ukirangize birarangira hari impinduka zibaye muri wowe kandi ntekereza ko ari nziza ariko nufata akantu kamwe ntacyo uzaba wumvishe ntacyo uzaba wungutse ubu se ni wenda ni wumva aka gace wenda nkubwiye ko uyu mubyeyi watanze ishyamba nyuma akisubiraho ukakumva konyine nawe ibyo watanze urajya kwisubiraho reka tuvuge ati reka njye kwisubiraho noneho ikiganiro kibe kibaye iki kibe kibaye kwisubiraho kwisubiraho kandi wo yatangira usoze numara gusoza haravamo ikintu kizima reka ngushimire cyane wakoze ndizera neza ko n'ubutaha tuzongera tukaganiriza abantu kuri no butumwa bwiza cyari cyane ko burimo kubaka ntabwo uri gusenya ntabwo ari ugusenya ariko nta nubwo abantu bangana nk'uko tungana kubazindurwa no gusenya ariko ibaze ufata umwanya wawe aho uvuye urugendo wakoze uzanywe no gusenya uje gusenya icyo bintu bibaho inyungu irihe nta nyungu nayo reka ngushimire cyane urakoze namwe murakoze